Mukomere cyane ndabaramukije n'umukunzi wanyu mako ndagira ngo tuganire muri aka kanya nari ntomboye kugira ngo wenda se twibukiranye kandi twungurane ibitekerezo cyane cyane ku banyarwanda ndagira ngo rombabwire ko mwese ubutumwa n'ubwanyu mwese birabareba nanjye indirimbo ya Karasira mbabwira ngo bwarapfubye nubwo bwapfubye ariko nuko twiraye twakuze nk'abatesi twakuze nk'abantu bera muri paradizo twakuze nk'abantu batazi kuno dutuye kure y'inyanja ni nako byatugendekeye twagiye tumenya uko isi baye ngiye ngiye kubabwira ibintu buri gihe mfatira akarorero hano muri Amerika kubera ko muri Amerika ntabwo habaho urukundo no muri Amerika habaho kubahana kubahana cyane bigatera urukundo rwa rukundo rugatera iterambere nta kindi nta rukundo ruba muri Amerika kubahana kubera ko buri muntu wese abafite icyo ashaka kugeraho ejo ushatse kugitambika imbere icyo gihe mujya mu mategeko kuba ariyo mpamvu rero kubahana nibyo bibyara rwa rukundo rw'abanyamerika nta rubaho kubera ko iyo hatabaye kubahana ibyo biba birangiye nta munyamerika unyarundi hejuru nawe kirazira ikibazo rero twebwe dufite iwacu hari ikintu cyadukandamije cyo kwitwa ngo barize oya icyo kintu ntikizongere kubera ko kwiga nibuze umuntu kuba homeless hano muri Amerika kwiga nibuze umuntu kuba umushomeri muri Afrika kwiga nibuze umuntu kuba ikigoryi cyangwa se kudatekereza neza cyangwa se kutagira bwa bwenge karimano kwiga nibituma umuntu adafata inkota ngo ayitere undi afata akantu yagatamika undi mu maboko afata ubuhira kubita undi mu mutwe kwiga ntabwo ari izo mpamvu zo kubaho ahubwo kubahana nicyo cya mbere cyerekana ko umuntu afite ubumenyi navuga ko ari ubumenyi
kavukire cyangwa se ubwenge umuntu yakagombye kugira. Na ubundi iwacu kubera imico yo gukura abantu bambaza abandi nk'Imana. Erega ibyo byose bitubaho ni umusaruro, umusaruro w'iby'iwacu, n'umusaruro w'imico mibi yacu, n'umusaruro wo kumva ko hari umuntu ukesha kubaho. Ibyo bintu byose ni ingaruka. Ni ingaruka z'ubujiji. Kutamenya ko nawe ubabara nk'uko undi ababara. Kutamenya ko wa wundi uri kugukorera yavunitse nk'uko nawe wakombye kuvunika kugira ngo umenye ko ugukorera nawe yavunitse. Ibyo byose rero iyo ubirebye ubisanga mu mico y'Abanyarwanda, akenshi ugasanga Afurika hafi ya bose niko ameze ariko byagira mu Rwanda no ku isi yose bigakabye. Uyu munsi ndagira ngo tuganire ku ngingo zitarenze ebyiri kandi cyangwa eshatu mu minota mike cyane. Murabizi ko mu by'ukuri jyewe gufata umwanya w'isaha ndi ku kiganiro kimwe kandi ingingo ari imwe, ijambo ari rimwe, nabyo birangora. Ni kubera iki? Hano buri saha cyangwa buri minota 33 batambutse amakuru, ariko amakuru sindabona amakuru arenze iminota 10. Nayo ndabona rwose ubwo bari gucamo amapibulisite bagashyiramo ya ngingo n'icyo bashaka kuvuga bakongera bagashyiraho, basi minota 33 biba byarangiye. Ariko amakuru yonyine kuba nshobora kuba nagira igitekerezo cyama ko ntanga kikantwara isaha nabwo birangora cyane, nk'ubwo urabona ko umwanya nkumaze mbamembera kugira ngo byibura wenda se bitaza kuba bigufi cyane. Ariko kandi ni byiza ko tuganira. Ikindi nk'abashinzwe kwigisha hari abigisha bafite amasheni yo kwigisha ubukangurambaga, byo ntabwo bishobora gutwara umunsi y'isaha, ibyo ndabyumva. Ariko ku bijyanye n'ibitekerezo bwose mujye munyihanganira kuba ari bigufi, ntabwo ari uko wenda se mba ndafite ibyo mvuga, ahubwo nuko nanga ko mbisubiramo dore n'ubundi byabaye. Okay, imiteto y'iwacu rero cyane cyane abahutu, ndavuga abahutu, imiteto y'iwacu abahutu, reka mbanze mbabwire burya abantu bajye bemera inenge zabo. Abahutu bafite ikintu kimwe cyo kwirara ko ngo bashobora kuba ari benshi. Le bantu, ababantu buriya ikibazo cyabo ni kimwe. Sinzi jyewe, sinzi niba ariko morfoloji yabo ibategeka cyangwa niba ari ukwirara ko Afurika ishobora hafi ya yose ishobora kuba ari iwabo, nicyo giteje Afurika ingorane. Ni kubera iki? Ababantu baragenda bakiga amashuri bakaminuza, ariko kugira ngo uzamubwire ko amashuri ashobora kuyashyira hasi agafata intwaro, ntibyumvikana. Ntabwo ashobora kwikwemera umubantu. Ikindi, ababantu ari wabo bahutu abumbabwira ni abantu bashaka kubaho nk'abasirimu, nabo bakunda ibyubahiro, ntabwo ari abatutsi bakunda ibyubahiro. Ariko mvuze abatutsi mukajya numva ari amabandi bihindugiye bariya bo nta sinzi umugwi nabashyiramo, ariko bakunda ibyubahiro, ariko banga kubiharanira ahubwo bagenda baca intege abandi abagerageje kuba ngo nguriya se ngo yaba ngo minisitiri, nguriya se ngo yaba ngo meya. Nyumvira ibintu nk'ibyo ngibyo. Ikibazo gihari kugeza uyu munsi ni ingaruka z'imyitwarire yacu. Reka mbahereze urugero, mugende mwinjire mu madini. Muzasanga ababantu buzuyeyo bicayeyo. Nta kindi kintu bibiri duhereze cyangwa Korani. Ni ukumenya kubana n'abandi. Ni ukumenya kubaho nk'umuntu. Ukamenya kuba nk'umuntu utari nk'inyamaswa. Ikadugura bikatwigisha uko isi iteye. Ntabwo ari kujya ngo udamara ngo hari ibintu Imana izaza gukora. Nta Mana izaza kurwanira abanebwe. Nayo. Nta Mana izaza kurwanirira Abanyarwanda nibatirwanire. Mbabwize ukuri. Abanyarwanda ni abantu bakunda kwigana cyane ku buryo
ushora kumusanga hantu ugasanga we no kumubwira ko imico yiwaba ari ni ni gura ko ibyo ntatabize nabantu baharara nabantu bashaka kwica mu rwego rwa hejuru ariko ibyo byose ingaruka zabyo nuko ari igihugu gicenye nuko ari igihugu gicenye kubera ko nk'ano muri Amerika sinzi ikintu ushobora gukora kugira ngo cyakuru ushobora kufite nk'imodoka nziza wenda sinzi nk'ibihumbi ijana cy'amagana abiri magana atanu aho ngaho ariko nawe ntawe ndayibonana nawe umunyafurika nawe ndayibonana keretse aba Nigeria bamwe na bamwe baba batunze ariko ugasanga yihambiriye nk'amako ugafata wenda se ugafata nk'imodoka y'ibihumbi tuvuge nka makumyabiri n'urugero kandi hari imodoka y'ibihumbi bibiri ikwiriye mako urumva ikibazo gikomeye cyane n'urugero umwe mbahaye n'urugero umwe mbahaye akantu koroshye cyane ikibazo dufite rero ni kimwe ubwinshi bwacu ntibuzatuma isi itatumye kubira ko turi ibigoryi mpamvu mbibabwira nta yindi biratangaje kubona igihugu kingana kuriya kirimo abo bantu ndi kubabwira 80% umwana w'umuhutu afata imbunda akajya kurasa cyangwa akajya kwica undi muhutu umwe n'abazi kuba murenganyije n'undi nje akagenda bakamwangaje akajya kwica bene wabo azi ko babarenganye n'undi nje akazajya y'abapolisi nabo ngabo abasirikare nabo abasekirite nabo nabo birirwa bakora ibyo bintu murumva sosiyete iteye gutya ishobora kuzatera imbere sosiyete iteye uko gute FPR itayinya mu mutwe gute umuntu ashobora kuvuga ngo ntuzahinge ariko uzangemure ukabikora ntimwishyire hamwe muve ngo ibintu turabyanze impamvu rero biriya bintu bishoboka mu Rwanda ni ukubera ko nyine niko duteye biriyarahandi hantu udashobora kubikora ubutumwa bwanjye bw'umugora ndababwira ngo uko abahutu bateye niko kugize u Rwanda uko rubaye bona undi muntu dushaka kubaza ibiba mu Rwanda ariya mabandi yaje neza azi neza uko duteye ndamutuka acejeke ndamukandagira aracejeke iyo mukanze ko mukubita ntabwo ashobora kunsubiza mukubita inkoni yagatega undi musaya nta sosiyete iteye uko nguko ku isi aya mabandi y'abazungu burya ntatazengutse ariko yashimye aho ngaho byaraboroye guca mu Rwanda ko byari bibori byari kuba byinzi iyo bagica muri Congo bagafata agace kamwe ka Congo ariko abakongomani b'icyo gihe bazahirwa ntibari kubemerera baciye mu Rwanda kuko ntibabonye ko ari abenegihugu baramya basingiza bikiriza ibyo bataza bazana ibintu byose bakakira iki nicyo kibazo dufite kugeza uyu munsi hari abubona abonaga birirwa babungana ibintu ngo bajyanye amaturo kwa pasiteri amushyiri ibijumba amushyiri inkoko amushyiri ibiki kandi pasiteri ahembwa umushahara kandi uwo muntu we nibyo yari afite gusa imana izamumugisha pasiteri izatanga umugisha we ako ni akaruro mbahaye k'imico y'iwacu ikindi mwabonye utuvideo naboheje twabariya basirikare b'inkotanyi bafatiwe hariya ku mupaka wabonagana n'Uganda nyabona biriya bintu nimukajya mubyizera ibintu byose ngo nuko ngo ngo yavuze ngo birimo ni ngo amahoro ya oni ni mafia ibyiriya ndege bavuga barashe kubera iki se oni natanga itegeko aba ni amabandi bashaka ibintu kandi bagashaka n'ubusobanuro kugeza batatanga itegeko bakayirasa aho Pakistani baguyemo se bavuze iki nta na gito mbabwize ukuri abantu barapfa hano muri Amerika bishwe n'indwara bishwe na agisida bishwe n'iki ko n'umuntu we yapfuye ariko aya mabandi akifatira inzu akabona imari akabona akarere ntacyo bivuze ntiyazagira nongera kubangwa ngo abasirikare baone numvise ko Gisovu yavuze ko ngo rekada kuri Gisovu yabitangaje ko ngo barashe one rekada ibyo ngibyo ibyo nababwira byo iyi si turimo utazi uko iteye wajya uwakira ibintu byose ngo nibyo
ikindi urya muhungu wa Museveni ejo bundi ko yarari Kigali ngo bari mu mishyikirano aho niba bari gupanga ko baraje basabota Kongo bari kudujisha bikitwa Kongo bafashwe kandi bari kujya gufatira amagurwa neza muri Kampala ye bari abantu ntabwo nyambizera nta kintu kizima na gito nshobora kuzemera cyangwa se ngo mbyemere ku munota wa mbere biturutse iriye majyaruguru y'u Rwanda muhungu wa Museveni yarari Kigali bari mu biki bapangaga ko nibazajya bafatwa bazajya batorokira mu Buganda oya ikindi kuba ingabo z'Ubuganda ziri hariya ntibisobanura ko Ubuganda budafite makaboko ye kumbwira ko Ubuganda bufitanye ibibazo n'u Rwanda ntabyo ndumva kakanya kumbwira ko ibyo bari gukina hariya muri kariya karere batabiziranyeho ni timu ntoya ntabwo ari igihugu cy'Ubuganda cyose ni timu ntoya y'amabandi nyine yayo ngayo ari hafi ya Museveni n'izo mpehe zasigaye ariko kuvuga ngo M23 yateye ngo itera hariya ngo Ubugande buraza none imbohe kuki batazijyanye muri Congo kumbwira ko bibeshye bakambuka umupaka bakarenga hariya bunaga nabyo ntabyo nakwemera biriya no kutujisha ntabwo pica ndayibona ariko kandi ikindi abantu mumenye ko byanze bikunze intambara zirahari kuri isi zirahari intambara mu karere k'iwacu zirahari ikibazo ni kimwe nuko tugifite abantu umuntu wabonaga ko ajijutse abari kuramya leta ngo ngo yishyuze leta uburenganzira bwe ahabwa n'itegeko aho ugasanga umuntu ari kuramya leta ntabwo umuntu umeze nka Tom ndahera ari umuntu wo kuganga abantu ngo abuza ngo ubuhumekero ngo agire gute no ikintu kimwe nababwira nuko abahutu no nibanda ni mudaca ubwenge muzashira neza neza musigare muri inkehwa babarandure ku isi kubera ubwenge bwanyu buto gute umwana w'imyaka 20 abatangiye gusingiza leta sanga umwana w'imyaka 21 ari gusingiza leta wanamubaza n'igitabo cy'itegeko nshinga nta ngingo n'imwe azi ahubwo arumva ko hari n'abajya gukorera ubuntu ngo bati yewe nubwo nakora ukwezi mutamemba ariko ngakora hanga ndi umusekiritanga ngenda n'imodoka ya meje ibyo gusa azarya iki kubazambura aba bahinzi ikibazo iwacu gihari ni kimwe nuko abantu bagomba guca ubwenge abahutu cyane cyane niba cu ubwenge bakamenya uburenganzira bwabo igihugu cyose Afurika yose izabona amahoro uburenganzira mbabwira ni ugufata intwaro mukirwanaho mukanga gasuzuguro mukanga abantu banyaraho uko mamashyi wabona utabishoboye basi ukacejeka ukabireka hari cy'abantu buri munsi rero mwabonye akarore mwabonye rwa rwangore bya bindi bavuga ngo twarabuhuje kubohoza ni ukwambura umuntu nyiracyo ikintu kagifata mwabonye rwa rwango Tito yababwiye gufata inzu ya cyuma bakamwambura kubera ko yavugiraga rubanda ati ibyo tuvuga n'ubundi hano harimo ibyana bikanuye reka tubyice ibindi tubifunge bya karasira bareho ku mubavu ba cyuma n'abandi nitumara kubafunga dukandagiriza injije none abasigaye nyine barakoma amashyari barabigira gute kubera kubanze kugana iyo kwitabara murakoze rero ntabwo ngiye kubatindira reka mbasezere n'aka karimbo k'umufuti wanjye kandi umufuti wanyu karasirayo imable turi kumwe mucane ku maso ariko kandi mumenye uburenganzira bwanyu n'icyo kintu cy'ibanze murakoze bye tuzi n'ukwakire atanze reka titire